Bya bigo bikomeye mu mupira, kugira ngo wumve ukuntu izi kipe zitandukanye. City, umuzamu Ederson aba ari uwa mbere cyangwa uwa kabiri wa Brazil, Walker aba yahamagawe mu Bwongereza, Akanji ari mu Busuwisi buri muri 15, Diaz ari muri Portugal ntigenga mu bihugu 10, Rodri ni uwa Esipanye, médiane ufitemo Gundogan w'Umudage, imbere ye hari KDB w'Umubirigi, uruhande rumwe ni Bernardo w'Umunyaportugal, urundi ni Grealish w'Umwongereza, harataka Haaland, ya nyenyeri imwe yo muri Norvege cyangwa muri ebyiri. Tujya muri Arsenal, 11 yabanjemo, umuzamu ni uwa gatatu cyangwa uwa kane w'Ubwongereza, Ramsdale. Rob Holding ntahamagarwa mu Bwongereza, ntarabona call-up mu ikipe nkuru. Magalhaes, Brazil yarahamagaye, ntiyaje mu badefanseri bane bahamagaye. Bremer, Militao, Thiago Silva na Marquinhos, ntiyahamagawe muri Mondial, uriya ntiyari arimo. Zinchenko wenda tumare muri ya nyenyeri ya Ukraine, nubwo itari muri 15, ça va. Kabiri, Ben White, hari abakinnyi bane bamurusha mu Bwongereza: hari Trent, hari Reece James, hari uyu Walker, hari n'umuntu witwa Trippier wa Newcastle. Médiane, Partey tumare nka ya nyenyeri, Granit tumare nk'aho mukinnyi wo mu Busuwisi kirimo mu bihugu 15, Odegaard nawe tumare nk'aya nyenyeri, ntacyo muri Norvege nubwo batarimo. Umusore witwa Martinelli ni umusimbura nka choix ya gatatu muri Brazil muri wings, Bukayo niwe ubanzamo, Gabriel Jesus ni umusimbura wa Richarlison muri national. Uzi noneho différence mbi? Bafite Foden bench, bafite Mahrez bench, bafite Kalvin Phillips bench, bari kumva bafite Laporte bench.